Ni inkari z'inka, sibyo? Muze mbereke, muze mbereke. Mwaje kuba mufite ubwoba? Oya. Muze mbereke rero inka zirimo kunywa amazi, sibyo? Iyo inka zigiye kunywa amazi bazita ko zishotse, sibyo? Zishotse. Aha wabonye izindi nka. Noneho rero hari icyo bita ibihindizo, sibyo? Ibihindizo, ibihindizo rero, reba hano, reba hano. Ibi ni ibiti, ibi ni ibiti dukingisha, sibyo? Dukingisha ikiraro. Bino biti rero dukingisha ikiraro byitwa ibihindizo, sibyo? Byitwa ibihindizo. Nze rero nkwereka izindi nka zirimo kunywa amazi. Zari zagiye hehe? Zari zahutse, sibyo? None zikaba zirimo kunywa amazi Mwazibonye? Ufite ubwoba? Ish, ish, ish. Inka rero iyo bazihamagara ntabwo yica. Inka rero iyo bazihamagara barahamagara ngo ish, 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 sibyo? Ntabwo bazihamagara ngo ngwino hano, sibyo? Turaza kujya gukama. Muraza kujya gukama. Icebe ry'inka waribonye? Ngiririya. Ngiririya, ntabwo wari urizi. Ninjya gukama uraribona, sibyo? Noneho ubone n'ukuntu tuvuruganya. Aha. Noneho rero amase y'inka, sibyo? Wayabonye? Ngwino njye kukwereka amase y'inka. Dore rero akanyana gatoya, sibyo? Akanyana gatoya wakabonye? Aka ngaka, akanyana gatoya kakivuka nk'aka ngaka kitwa umutavu. Umuki? Umutavu. Akanyana gatoya. Twarabyize. Mwarabyize. Umutavu ni uyu nguyu, ni akanyana gatoya kakivuka. Noneho gukura amase mu kiraro, gukura amase mu kiraro babyita gukuka. Wabibonye? Gukura amase mu kiraro babyita gukuka. Noneho umuntu ukuka bamwita ngo iki? Umuntu Umuntu ukuka bamwita Bamwita mu umuki? Murenza amase. Aha, umuntu ukuka bamwita umurenza amase. Hanyuma aho bashyira amase, aho bajugunya amase bayakuye mu kiraro, bahita ngo iki? Mu icukiro, sibyo? Amase rero iyo bashyize mu icukiro akamara iminsi, ntabwo bavuga ngo amase yaboze, bavuga ko yashangutse, sibyo? Amase arashanguka, ntabwo abora, sibyo? Ndashaka kujya kubereka icukiro rero. Muze tujye kureba icukiro, sibyo? Inka zari zahutse none barazicyuye, ntimuzibonye bazicyuye? Iyo inka zitashye rero bavuga ko inka barazicyuye, ziba zitashye, sibyo? Noneho nze njye kubereka icukiro, sibyo? Ahangaha niho tunyuze amase tugiye kuyajugunya, sibyo? Noneho rero iyo tumaze kuyakuka umure. Bakunzi ba Sokuru n'Uruyange, murabibonye ko abana bafite amatsiko menshi, bambajije ibintu byinshi, ariko sinshobora kubisobanura mu munsi umwe wonyine. Uko bakomeza kuzagenda bansura, nzakomeza ngende mbasobanurira kugira ngo rero ukomeze gukomezanya natwe. Uko uri kumwe na Sogokuru n'Uruyange, nawe uzakomeza kunguka byinshi ku nka utaruzi, kuko inka ni ngari mu muco wacu, mu muco nyarwanda. Ngaho rero ndagusaba kugira ngo ukore subscribe kuri ako kantu k'umutuku, ako ngako ubona aho ngaho, ukore subscribe. Nurangiza ukore share kugira ngo n'abandi bana. Nabo baganire na sogokuru, babe bari kumwe na sogokuru uko nganiriza n'abana banjye n'abuzukuru banjye n'abandi, nabo bakomeze kunguka byinshi mu muco nyarwanda. Kandi turacyari kumwe. Uko abuzukuru bansuye, namwe mujye muba muhari. Kora subscribe, ukore share, ubundi kugira ngo abandi bantu bose, n'abakuru n'abatoya, bunguke byinshi ku muco nyarwanda, cyane cyane muri ayo bw'iki gihe turimo. Ndimo kuganiriza abana, abuzukuru banjye, ku nka. Urakoze cyane.